Uvuze ngo eh? Uvuze ngo kunywa isukari ni byiza. Isukari itera uburwayi. Isukari ntabwo uzi ko ari itera diyabete. Ahubwo mujye munywa n'amavuta make. Ngo munywe amavuta kugira ngo urukara ruhinduke inzobe. Amavuta nayo kuyarya menshi ni bibi. Sinzi impamvu mukunda kurya mayoneze cyane. Na mayoneze ituma musaza vuba. Gusa muzana ibitayi binini ariko bishiraho vuba. Murutwa nanjye urya ibijumba gusa byokeje. Ndumva nkamera nk'agatafari ariko nkaramba. Uvuze ngo ndamaze. Mwebwe ko mujya ibirayi gusa byahizwe n'imvaruganda. Nzajya ndya imyumbati n'ibishyimbo kuko ariyo gakondo y'iwacu, nzaramba. Mwebwe muzajya ibyo bivaruganda muzashiraho vuba. Bitwaye iki se? Ehe, bintwaye iki? Nimba ndi igikara ndamaze. Watanze iki se kugira ngo ube inzobe? Njye nshatse kuba inzobe iminsi 2 n'igice naba mbaye inzobe, ariko wowe ushatse kuba igikara igice cy'isegonda nta nubwo byagushobokera. We wakwisiga n'imbyiro bakumenaho amazi cyangwa imvura ikakugwaho bigahita bivaho. Ariko njyewe nisize mukorogo nahita mba inzobe. Nubwo mukorogo bayiciye muri Kongo irahari. Imipaka si bayifunguye. Bitwaye iki? Njye sinakwisiga mukorogo, wisiga mukorogo. Urumva? Ikintu kigaragara ko wisize mukorogo uhera ku nkokora hagomye agahinduka umukara de black, ugasigarana rwa ruhu rwawe w'umukara. Niyo wakwisiga ntabwo birangira. Usibye Shadibu byahiriye se, namwe muzamwishinge. Afite miliyoni nyinshi rega, amavuta arahenze. Mwebwe mufite angahe? Wowe urishaka kwitukuza ukigira nk'umuzungu, ni amafaranga. Amafaranga yarabuze, ukorera 500 nabwo wagikuye mu buyede, ngo ushaka kwigira slay queen. Ntabwo byagukundira, ntabwo byagukundira. Ega ushaka ubyango byemere, hari ibyo Imana itakugeneye. Nawe urabizi, nawe urabizi, nawe urabizi. Wese urashaka kuba inzobe kandi ujye gukora ikiyede. Isiga gikotara varisayine ya 200 ujye gukora ikiyede cy'500. Bitwaye iki se? Njye se ko noga isabune nkayisiga, urabona ntari umukobwa mwiza? Ntacyo bintwaye ti. Icyo nacyo, icyo nacyo. Bintwaye iki se? Ubwiza burahenda kandi natireri irahenda we. Ariko namwe muzajya mwigira mwese mwigize twana tw'iki gihe twose mwigize udushadibu, bamwigize Shaida kubita akagira abafollowers miliyoni. We nuragirana n'abafollowers 50 kuri Facebook, ngo urashaka kujya kuri Instagram ngo ugire abafollowers miliyoni. Ntago bikunda. Mwese mwigize udushadibu, kandi Shadibu ni umwe. Slay Queen, umwamikazi w'i Rwanda ni Shadibu. Kuri Ngurego Nzu Comedy nawe wabaga Shadibu k'agakobwa k'agahungu. Bivuge gutyo. Bitwaye iki se? Ntacyo bitwaye. Mubyange mubyemere. Nanjye shaka kubaga Shadibu k'agahungu. Bivuze iki? Kandi kugira ngo ugire icyo ugeraho ugomba kwitwara nk'umugore. Na Yesu ntago mwamwemeye, na Yesu ntago bamwemeye. Umva, yarenze iyo agenda bataramwemera, ariko arangije arababwira ngo reka ndagiye mbasigiye umwuka wera. None Shaddyboo yatangiye mutabishaka, basakuza ngo ni indaya, mba yaraye bikamuhira yaramaze. Mwebwe se mumaze agakino, ibyuki byose byigize ibi. Shaddyboo, mwatuje, mutuze, mutuze kabisa. Nitwa Nyiramariza, Nyiramarigarine. Ibyo byose mwibwira ngo kurya mayoneze ni byiza, ariko se birutwa no kurya voka. Buriya umuntu wariye voka buri munsi arusha uwariye mayoneze buri munsi, kuko uwariye voka buri munsi ngo azarama imyaka 90, ngo uwariye mayoneze buri munsi ntazageza na 70. Mugire amahoro y'Imana. Mwaba muri kumwe n'umuhungu wanyu umukomediye cyane mukunda cyane, gasafuriya kashekane gasuperi gafurisheti cyangwa se kimamiro cyangwa se cyabanyura, abababwira ati mwirinde kurya ibintu bigenda bituma mushwanyuka buri munsi, mugapfa mutagegeze igihe. Buriya indyo nziza ni ukurya voka nyinshi, idodo nyinshi, mukirindwa kurya mukirinda kurya inyama buri munsi, kuko inyama buri munsi ntabwo ari jija, zituma mushaja vuba. Noneho mwangiza mukarya ibyo binyama n'ibimayoneze. Iwacu twebwe tuba twirira indodo n'imbwija n'ibijumba n'ibihaza n'ibiharage n'imyumbati gumino, mwebwe mukiyabuza shaho. Ibyo ngibyo nibyo bituma turama tukagira 90 twariye avoka, yakwiyongeraho 2 ikaba 92. Ariko urarya ifiriti, urya inyama, amavuta menshi, nurangiza ukubiteho mayoneze, ndakakurega ntabwo ushobora kugira imyaka 70. Mwe mutuze gusa, mujye mugumana n'umuhungu wanyu gasafuriya kajerekani bwiza cyuma gafurusheti kimamiro. Urumva na ruho, ruho ni igikoresho banyweraga nk'ibivuzo mu cyaro. Sha mwabana, mujye mubwira abana amateka, mwoka tekwa mu mata mwe, ndavuga amavuta y'inka sha. Aramva ikimuri mwabya mwamva mutoze ye mugubwe neza. Njye nagarutse ku mubumbe nze gushimisha abantu bari mu isi, kuko bari barabuze ibyiringiro. Muba muri kumwe n'umuhungu wanyu gasafuriya akajekari cyubahiro mana y'i Rwanda, umwe ku mubumbe akaba ari njyewe. Buriya rero ntimukajye mushimishwa n'ibyanzi, mugomba gukunda n'iby'iwanyu. Komedi nyarwanda tukayishyira ku rundi rwego. Urumva, reka dutangira kuri 0 kandi tukagera kure. Umuraperi umwe yaravuze ngo natangiye batabyumva, nyuma nzamuka batabishaka, nababwiye ko nzabuondoyo, nabo bansubiza ko ndi kurota, ngo ndakurura ndakurura nka viyora ba viyora, ye oh my god. Ariko nubwo watabarutse kabisa twakwemera, kandi wasize umurage mwiza. Turiza mu mahoro muvandimwe. Sininya icyuma, sininya kubaga. Papa ni umwirabura, ntabwo papa ari umuzungu nk'uko abandi babivuga. Ngiye muri Afurika ku butaka bwera.